Cy'agakobwa wenda kumana agira ngo niko bashe. Uvuye wowe wigize ikirara ruhagwa n'ukuri ngo wishikishe ubwo bose. She what? Ni ukuzunguza udukono mu muhanda. Ubundi mwigize indaya ni ukwigira kwiyahirira agashinge nkajya kosa. Mana yanjye! Ese wagira utatubwira? Weho wishinga uyu nguyu wako yewe, niba murinda muzambwire icyo mushaka mbashyingire. Ibintu by'uburaya wirirwa murayaraya murayaraya rwose, muraya ku giti sha. Muri benshi washyizemo n'ingofero rega sinakubwira. Ese ese si wowe yiba? Abakobwa beza sinakubwira rero, mwarabunuye amatelefoni ngo ni za smart, ngo ni za smart ye. Allo, bayivugiraho kuri kasaraba. Ni amayinite ariho meza. Bashyira mu jisho se. Mo sọ fún yẹ ẹ, mo sọ fún yẹ. Ku matwi ntabwo ari. Allo, yayijyanye. Apostle will hear of this. Ha! Ngenda ndisaza ariko nyabumwe. Yewe mukobwa wa nawe ngo mwigeze utuntu tw'utumisi, yewe mugiye kumbwira noneho ikintu mushaka, ariko ntimuzongere kujya mwizobagiza mu muhanda ko ibi bintu birayoberanye, kujya umuntu yiyahirira agashe. Ariko ubu ndicara ngahita naniwe. None mwebwe muranyereka ngo ngaho nimumbwire ikintu mushaka. Icyo dushaka? Turashaka kudushakira. Nawe uramushaka umugabo? Nawe nta kindi? Nta kindi. Ubwo umugabo smart warayibonye, narebe ndagushakira umugabo nawe, cyangwa ni babiri, ni abagabo babiri? Oya, ni umwe. Ni umwe, ubwo ndashaka abagabo babiri. Mbashanyabu, umva, garuka. Yego musaza. Utume. Ngiye kugutuma ariko siko umamagarire abasore babiri b'inkorokoro baze bandongorera abakobwa banjye, ndabafite ngabari. Kamanza njye muri abacata ko nabonye batangiza n'akase, ndabibona ko nta mafaranga ariho. Agafaranga ndakaguha. Nta gafaranga kariho musaza. Ndagashyiramo ayiga bagashyiramo gutya. Bahamagare baze babajyane, barandembeje rwose. Allo? Ese muri kunyumva? Musaza abaye afite abakobwa babiri. Apostle will hear of this. Yuko bagenda kandi ngo bafite ibisurisho, noneho ibiguru by'ibitesi wararaye. Kandi ni n'uruhondo mujye mu abo bakobwa barashaka kuva mu rugo Jésù! ku musaza, kandi umusaza ari kwemera kubatanga. Abasore nimubarekure baze, ngo iby'inkwano ntabyo ashaka, ahubwo icyo ashaka ni uko abo abakobwa be bava mu rugo batagombye kujya gutwarira amada ku gasozi. Yego, nuko rwose. Iby'inkwano nimushaka muzi imbokoboko, ibyo kunywa arabifite, arabibaha, nta kibazo. Kumva nta kintu twaburana uriya musaza. Why are you running? Why are you running? Abasore wababonye? Abasore beza nababonye, abasore bashishe, abasore bafite ubundi bapfubyemo abakobwa. B'inkorokoro. Nabakuboneye. Ubundi nyuma y'iminota mikeya, ni iminota 3, Urakoze. baraba bakugezeho. Ngaho kuri rukanka icyo nashakaga ndakibonye sha, ndakibonye. Mubonye abagabo, uriya mwana arabinkoreye kuri telefone, arabaranze rwose. Nako sha nuko reda barakurongora se, urekuramo, wikuramo rwose. Urabyumva ute? Nyine ndabyumva neza. Ngaho se. Reka turebe ma. Ubonye umugabo. Ngaho seka se. Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. Isaka. Mumu man. She what? Kiriya gisaza gifite abakobwa, ngo gifite n'inka nyinshi. Nujya ubona ukuntu cyambara ingofero nka ba bantu hirya ruguru, ye baba we! Ariko mwana, reka mbanze nkubwire ibintu tuzi tutaza kuhashwanira. Njye ndahitamo. Urahitamo? Musha umuntu umutebezo mba niwo ngowe wanjyana. Nanjye mpamagaze tetema ya danger, ariko na smart na gaze. Kandi we nta na gacusho ufite, mwana. Baba we! Ahubwo byemere nyine, ndahitamo. Ahubwo reka dukomeze ducumure. Ariko se kuko urahitamo? Nta ibi ngibi byemeye. Siwe nkabanza nkahitamo. Nta ribi ndaguhaye, mwana. Nta ribi. Ewana, twagiye. Yeah! Umva. Yego musaza. Umva, garuka hano nkubwire. Yeah! Umva. Uzi ko rero bagiye gufunga umukandara? Umva sha, umva, muze murisanga, naje kubategereza. Nuko twari twibagiwe no gufunga imikandara, ariko Yego muzehe. Muraho sha? Umeze bite? Muraho neza? Musuhuza bo mu Rukari, ariko mutarabasuhuza nabatelefonnye, telefoni yanjye yari yashizemo agafaranga. Umwana arabantelefone koro. Nta kibazo, musaza wawe. Ibyateye ubu ngo ni amababa, niba ari n'amabavu. Twakoze ibaba. Ntacyo nyashimo. Wagira ngo ni amabuno. Nta kibazo, nta kibazo. Muhure n'aba bakobwa banjye, mbabahe mubarongore rwose. Ugezeho gutya. Mubarongore, nicyo. Kugira ngo Kurongora. Nicyo nabahamagariye. Nta mwana usaba. Jésù! Bari beza. Nta mwana bata umwana sha, batundesha ni aba ngaba ndababahaye, ni abanjye, ndababahaye, ni abanjye. Niyahirira n'agashinge, nibajya bakahira ndatembagurika. Ndababahaye, mubijyanye. Waduhaye gutya gusa se, nta n'ikintu twatse? Bashakaga abagabo, ni abatelefoni. None se Nababonye. muze, ko nta n'inzu ufite, turaba mu giti? Mujyane abakobwa. Mwashakaga. Nta n'ikintu baguhaye. Apostle, we hear of this. Oya, njye ntabwo nabyemera, nta kintu baguhaye. Ubwo se waba wararereye iki? Bazama nubona icyo ushaka, nanjye ndaba mbonye nyabu. Mumu man. Kubira. Si umugabo se? Mumu man. Ubwo se yatujyana hehe ko? Abajyana ahabonye weho nyabu, bakujyane. Ariko papa, nawe uri umusazi. Ngende umusazi? Bavuze ngo urashaka abagabo, ngende umusazi? Byose ibi birahari. Ngende Iki kirahari. umusazi. Cyunzaniye se? Si umugabo Mwese. washakaga Iki se? cyunzaniye. Umva musaza. Umva umva. Uzi se? Umusazi. Oya rwose. Musore wanjye, ba bantu baranagwana. Mubajyane, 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 mubakurikire. Funke!